nakebyatse byeje menshi nabyo birantangaza. Ye baba we. Musore gira ibicyo wakiremarema. Kogisi. Uranyonzereye mbese rero ariko ubu ngubu uzi ko nkubyaye. Agiye mureka ibintu nk'ibyo. Urandebera di ko urwasaza we. Ntebe byajyane ibyaba. Hanyumvire byanabyo mwizi menshi. Ariko kubereye byiza usengeramo neza ubona birimo. Umugore tumaze kugira icyo ubundi yarabikase. Ujye uvuge byose utanira agahinda ngatera kuyakora